ntagihindutse nuko nshaka kuba miss miss yeah. Kubera iki uvuga ngo ntagihindutse nuko umunsi ushaka kugera nabivuyemo aya ariko amahirwe menshi nuko uzambona nanjye wewe ubu deja wari yandikishije byose narangije negereje itariki asigaye ngajya kuri ya wiyandikishirije mu yihe ntara Kigali City mu mujyi wa Kigali banze umbwire byaje gute ninde wakugira inama uravuga uti mfashe iki cyemezo ngiye muri Miss Rwanda nuko nabishatse tu no gushaka kugira iyo experience ndavuga nagihindutse nkuko nabikubwiye I can try byari inzozi zawe intare ebyiri bamaze gutoramo abakobwa wagiye ubabona hari abo bamaze gutrendinga bya tare uyu nguyu uyu nguyu ni danje ntawe uguteye ubwoba mubo wabonye hari uwo baherutse kuvuga ngo n'abajaji batangariye ubwiza bwaramubonye witwa Muheto nge sosiye zumirwa ra uga bwiza nk'umuntu mwakoranye ngiye kumutaka na makuru mashya amenye hano by the way biranshimishije kuba kikase twaba nyine dufite na another jury ejo nibwo nari gusoma ama comment wabonye ko rihana twite yego ati bundi ko we yakabaye atwita ubundi ya mukobwa ntiyakabaye yakabaye atwita nuguhanga twita igi eh ahubwo yaranatinze eh ariko byababaje abantu benshi abantu benshi ntago bifuza ko rihana yatwita kuko ya mukobwa afite Hello darling, iyi minsi ni myinshi ngushaka kugukoma gusa njyewe ndi hanganiye byanze ndapfusha ngataha si bintu byo pressure mbura ukuntu mbigenza nkifunga ngataha gusa nawe urabizi icyo umutima ushaka umuntu arihangana everyday guhora uri busy nshamasire ntuyabona yes reka ntangire mbaye ikaze mbasuza nizere ko mumeze neza aho muherereye ndi kumwe n'umukobwa hano ewan ameze neza ni iki cyariko giseka abantu babibone ndese nasese ntibambona cyeza nuko utari bubishobore biyereke abantu babwiye ati meze gutya meze neza cyane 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 bona cyane koko cyane so uyu munsi ntago re wuncike haraceme igihe tudakoranye ikiganiro ya haceme imisi bikorwa byabaye byinshi byinshi ariko mbere yuko dutangira ikiganiro bano bantu badukurikiye banze ubereke ko nyine iminsi ishize ibintu ari neza cyane ubwo shaka uko bigenza Hello darling, iyi minsi ni myinshi ngushaka kugukoma gusa njyewe ndi hanganiye byanze ndapfusha ngataha si bintu byo pressure mbura ukuntu mbigenza nkifunga ngataha gusa nawe urabizi icyo umutima ushaka umuntu arihangana everyday guhora uri busy nshamasire ntuyabona aho ngaho nyine mu muhogo biba biri fresh seko ndeba witunze byagenze bite nitunze ndi kwiga kubaho nk'aba miss oh yes uje ningendo yahindutse ningendo yahindutse nitunze kuvana nabibona ndebe ukagufata uri muri agenda iri yangendo haryo bayita ngo iki ntabwo ndabimenya nzabimenya ningera okay kwanza banze umbwire kubera iki uri kwitoza kugenda uri kwitoza kugira none n'uburyo wicaye niko bicara ahubwo ni bagifishara neza ntabwo harya bafite mpamvu ndi kubigwe gutye nuko ndigu ntagihindutse nuko nshaka kuba miss miss yeah. Kubera iki uvuga ngo ntagihindutse nuko umunsi ushaka kugera nabivuyemo aya ariko amahirwe menshi nuko uzambona nanjye wewe ubu deja wari yandikishije byose narangije negereje itariki asigaye ngajya kuri ya wiyandikishirije mu yihe ntara Kigali City mu mujyi wa Kigali banze umbwire byaje gute ninde wakugira inama uravuga uti mfashe iki cyemezo ngiye muri Miss Rwanda nuko nabishatse tu no gushaka kugira iyo experience ndavuga
nagihindutse nkuko nakubwiye. I can try. Byari inzozi zawe. Kera zari zimwe muri dreams nari mfite. Mu bantu wagishije inama. Mama, papa, sigeje kubwira team yanjye. Team ntago babizi. Eh ariko bitarinzwe no munsi subusi barabimenye. Ndahita nkumenya nimba kububimbwiye ubutari wagiye kubimenya. Ya Miss Rwanda. Intare ebyiri bamaze gutoramo abakobwa wagiye ubabona. Hari abo bamaze gutrendinga bya talent. Uyu nguyu ni danje. Ntawe uguteye ubwoba mu wabonye. Hari uwo baherutse kuvuga ngo n'abajaji batangariye ubwiza bwe baramubonye. Witwa Muheto. Njye se ubusi bazumirwa? Njye bazumirwa. Ariko nawe kuko iyo umuntu. Umuntu niwe wigira. Icyo kize nimba nyifitiye rero nta nzabimenya nagezeyo bandushije cyane abarushije. Ya. Ah Miss Rwanda ubundi kare akamodoka uragashaka. Hano ushobora no kuba atari akamodoka ahubwo ari title yo guhagararira igihugu cyanjye ndi Miss. Hakongerwaho n'umuhanzi. Ndi n'umuhanzi nkeka ko ibyo bintu byaba ari fresh. Shaka reka ntarivi. Nzagushyigikira nzisiga n'amarangi. Ndabizi rwose ko ugomba. Ubwo niba Miss Rwanda byanze kunze ni ikintu kigari haba hari umushinga hari byose babikontaho kujya barebe n'ubwenge ubwiza bwo n'ubundi zina ni bwiza ntaribi mba nkuteye umutoma. Nimba nanjye ntawemeye. Nta kibazo. Byo bimeze bite nabyo wabitekerejeho? Ya nabitekerejeho muri make nta kintu hari ndamuka ngiyeyo nta kintu nsigaje gutekereza ko byose naranje kubitekerezaho. Igisigaye ni ukuzamenya nimba nzajyayo koko cyangwa se hari izindi mbogamizi nzajya zambuza kutajyayo. Ese ubu boyfriend wawe ntago aza yarabyumviseho neza cyangwa ntabyo uramubwira? Boyfriend ntabwo ari se ubu ni ngombwa kumugisha inama ra cyane si umugabo wawe wahazaza. Nta nubwo nzi neza nimba anahari ku buryo namugisha inama ariko ntabwo ubizi neza niba hari. Mfite inshuti gusa. Ubwo ntawe rero ni njyewe wifatiye decision n'abandi ngomba kwibwira ariko ibyo ngibyo nta nubwo yambuze kuko niyo mahirwe nambonyeho nawe yo gutuma proud yanjye. Amahirwe masa ubwo asanga ari wowe usimbuye Ingabire Grace ugahagararira na Kikasi n'igihugu cyose. Management trick cyonze cyo bazashaka buse bazakumanaginga ku bumisi mu buhanzi. Niba ramuka binyemereye ubwo icyo gihe bamenye ukuntu babitwara byose. So ni ibyo reka duhite twigira no ku muziki. Mu muziki ho bimeze gute bihagaze he aka kanya? Iwan biravansa aho bigeze uno munsi biratanga icyizere. Ubu uri mu bahanzi navuga muri uno mwaka bari gukora cyane uzanye EP wisusori n'indirimbo yawe na Mico ni nayo nshyashya abantu bamaze iminsi bayireba. Urabona uwo muvuduko uzakomeza? Ugomba gukomeza. Niyo ntego dufite rero kugeza ubu sindabona ikintu cyatuma bihagarara ni uko nyine bigomba kugenda. Tujye ku ndirimbo yawe na Mico rero bimeze bite? Nshaka inkuru yayo bitameze neza. Inkuru yayo ubanza utangire mujya kuyandika igitekerezo cyaje gute ninde wakizanye? Ni ideas zahuriranye and twumvishe beat ya Nice beat. Nubeshya arakunyomoza. Wowe ntabwo nabeshya. Arakunyomoza bibeshya. Ntabwo nabeshya ni ibitekerezo byahuriranye and se sukora. Ni ibitekerezo byahuriranye indirimbo irakorwa no gushutinga amashusho yayo ni kuriya byagenze. Nshaka inkuru y'indirimbo aba ariyo tujyamo. Inkuru se mubwira ngo bwarakeye turazinduka ngo birangire gutya. Apana mu kwandika ubwo twagiye ku ndirimbo ibivugwamo. Ibivugwamo ni story y'abantu bakundana umujama
ubari bize mu kazi ke none ndi kumubaza ndi kumwase urambeshye wenda se sunkunda iki akajyama excuses akazi ke wenda impamvu ataboneka dakora ikintu uko afite akazi kenshi ndi kumwaga ati wibeshya nyine mabiri twese wibeshya so I think that's the story gukorana na Mico nuko muri muri lebe imwe cyangwa icyambere nuko ari mu bantu mfana cyane narabafanaga n'ubu ndacyamufana wasanga utarabimubwiye mbere susabizira n'ahantu hose maze kubivuga nta kunira ta abizi and ikindi nuko ari umuntu ari wise and no muntu uri flexible no muntu nago akora ikintu kibi ari kukumva cyangwa mugiye gukorana ikintu nyine niyo mpamvu nabyifuje niyo mpamvu nabisabye hopefully arabyemera arabyemera yeah okay noneho nyuma y'indirimbo ho bimeze bite n'ubu twasanze uri mu kazi ngasanze turi ku recording urumva ni indirimbo yakwinjije mu mwaka sibyo hari feedback kuri kubona yego uyu mwaka none uyisoye mu gihe hari n'izindi ndirimbo nyinshi z'abahanzi bakomeye yego feedback mezite kugeza ubu ngubu like 90% ni ibintu bima courage ya feedback ino ndirimbo ahubwo yari sindirimbo zose nshobora kuba narakoze ya kuko simbizi ukuntu byagenze ariko niko biri ya ibintu nagenye comment nazibonyeho ku bantu bandi hafi abari kure ya ubona ko ari ibintu byabaye nk'ibihindukaho ya wigeze usoma ama commentaire yayo hasi nabyibagiwe ariko no munsi ndabisoma ubwo taraze kubera ntacyo hari cyaba ntacyo najya uvuga iki ku muntu ugira kariya kantu ka dislike ubu ngo waguhereza imbaraga uze kuzakora cyane kubabaza cyangwa ukabutinya no gusoma izo comment kwenda hari intege wowe ntago wimbabaza kuko buryo usomye comment menya umenye ikintu batanze ukuntu kimeze nuko cyakiriwe nyinga kwimurashiza dislike byakamaye imbaraga zo gukora cyane kugira ngo next time as a share like so ntago bi discouraging yeah so wabwira Mico akaza nawe akakuvuga Mico abaturutse kure abananiwe abananiwe nabo ugomba kumanza akaba akahumeka umugiriye umwe nashakaga ko aza akakuvuga cyangwa niba umubeshyeye cyamuhe mikorataje mu kiganiro ntabwo umubeshyeye nkeka ko ikiganiro mwe azakora na I'm good. Yeah. Yeah, Mico. Yep. Gufana ni ikintu kibera mu mutima w'umuntu akakigutangariza. Urumva nge sinje wahamya ijana ku ijana ko bwiza yamfanaga. Gusa kuva mbimenye biranshimishije vuga bwiza nk'umuntu mwakoranye ngiye kumutaka ni amakuru mashya amenye hano by the way biranshimishije kuba kikasi twaba nyine dufite na anada jori byaba ari sawa kandi ntekereza ko ntabwo yabura ikintu akurayo kubera iki kubera ko ntabwo ari fupi bishatse kuvuga ko fupi ni umuntu ufite uburebure budahagije iya noneho ikindi ari macuwa mu mutwe muri mind ikindi navuga ubwiza arabufite burebera imbere ukabubonera n'inyuma ubw'imbere wenda sinabutindaho cyane buzamenywa n'umuntu we neza urumva ariko kugeza uyu munota afite karite buri umuntu afite mind ifungutse umuntu ushoboye kuvuga ushoboye kubaza wumva urumva ntekereza ko ni kimwe mu bintu umuntu wese aba yifuza umukobwa noneho rero icyo noneho nicyo igihugu gikeneye
kubari n'abategarugori kugira ngo Rwanda rubashe gutera imbere kurushaho numva no umuhanga rero mu kuririmba arahasoringa cyane yeah nuko uvuga ko kimwe mu bintu muziho ntago acika intege niba ari gahunda ni kuri gahunda kandi n'umuntu nawe udaturuka hafi navuga ngo mu bijyanye no kuvuga ngo umuntu wenda niba urabona ahantu turi ntago avuye hano hirya urumva byanga bikunda haba harimo akagendo katari munsi y'itunota nka kenze ariko cyangwa se trani urumva ariko aragakora isaha iba ari isaha ntago ndi buranga ahantu atuye ndabizi neza ko gusa abantu benshi wenda barahaza abantu bari bazi show yari iri gutegurwa ya homecoming no kuba ko ni bwiza n'ubundi wari ugiyeyo bazangira bahamenye fresh ngo bwiza bwa mashala nakamenye kare yakavuze ukuntu ngo bwiza harya budashira irora niki aha Mico ariko aguhaye bwa mashara So Mico mwakoranya akaririmbo uje n'ubundi ariyo turi kuvugaho ndagasondetse kandi ari ikintu cyadanje gukorana nawe wabibonye gute umuha icyizere kingana iki kuko ni umukobwa abakobwa hari ukuntu mu muziki wacu bacika intege agakorejo tukamubura mu ijambo rimwe adashoboye ntitwakorana ntimwakorana kandi noneho naje gusanga hari utuntu twinshi andusha ngutse uragira ukuntu ahisa kureba bibaho ntabwo umuntu wese urumva njyewe ntabwo ndirimba nk'abakobwa kameme icyo ni kimwe mu bintu andusha urumva ibindi bazagenda babibona ubundi baravuga mu kinyarwanda ngo umuntu iyo aguhize ubutwari muratabarana urumva ntabwo twivuga rero ibintu by'imyato mbere reka tujye ku rugamba tugaragaze ubutwari bwacu ntekereza ko ari cyo kintu navuga noneho aho gikoreye bya bintu amagambo asigaye akakaye mbere yo kunakurekura wenda kuyankomezanye na bwiza tunyuriremo unagira inama n'akazi mukomeze unagira inama bano batipe baturi iruhande wateye ikirenge ubu ntukirara ntukiri ingarama kirambi ntabwo ndiyizimiza ikicyura dushayaringa hako kantu ni na experience ibikomeye ni ibirori biba bitazagaruka njye numva kimwe mu bintu nabwira abantu kurongora ntabwo ni ibintu byiza ariko si ibintu uhatira umuntu arongora igihe kigeze umuntu yubaka igihe kigeze cyane cyane ko twese hari abantu nigeze kuvuga bino mbivuga kuri yago tv ari kuvuga ngo urimo ngo uraburayiminga ngo abantu batarongoye ngo ugize chance ngo ugize ute nabarye ntabwo ngize chance kandi noneho hari abantu iyo tuvuze igikwe hari abantu bahita bomba agatimba ikoti mu rusengero cyangwa mu rukiko njyewe buriya mperefera wenda ko wajya no mu rukiko ariko iyo tuvuze igikwe ntabwo biba bivuze gusa ngo umuntu yakoze mariage pipipipi ahubwo birashoboka ko ushobora no kurongora ibyo bitabayeho bitewe n'amikoro turabizi tuzi abantu benshi bajya bakora mariage bakazikora nyuma yo kubona amikoro kandi basanzwe babana abantu rero bajye banyumva neza ntabwo ari ibyo bintu mba nshaka kuvuga ubukwe si itegeko akora ubukwe ariko afite ubushobozi bwabwo urumva ni byiza rero hari impamvu nyinshi washingiraho uvuga ko ari byiza mvuze ngo Mico before marriage na nyuma yaho wenda batandukaniye he hiyongeramo akantu ka disipurine ariko bitavuze ko umuntu utararongora adafite disipurine ari indisipurine oya gusa hari akantu kiyongeraho kandi nta yindi mpamvu kiyongeraho ni uko uba ugize inshingano nyinshi no kureberera abantu barenze wowe cyangwa n'undi muntu akatangira kureberera umuntu urenze we urumva rero iyo komplementarite iba hagati aho ngaho ni ikintu navuga ko
kigushyira ku murongo kurusha uko wari usanzwe uriho noneho ni byiza rero kubyara ni byiza ngiye naranabyaye mfite umwana ni byiza kubyara kubera kubure umumaze kurenga umwe noneho mwamumaze kurenga babiri mwagutse kubera ko sorry ku bantu batarabyara utagira umuntu umva mvuze uzagutera ibuye akagira ngo urubyaro rutangwa n'Imana ariko ntiwabyara utarongoye ntekereza ko cyo ngicyo cyumvikana kirumvikana gusa ushobora no kubyara pafu pembeni ugakubita akantu ukabyara kwaje birashoboka gusa igikorwa cyo kurongora cyo kiba cyabayeho numva rero ari ibyo bintu abakusore nibakunde kurongora kuko ni byiza bitanga umusaruro ejo nibwo nari ndi gusoma amakoment wabonye ko rihana twite yego hati bundi ko we yakabaye atwita ubundi uriya mukobwa ntiyakabaye yakabaye atwita nuguhanga twita igihe ahubwo yaranatinze ariko byababaje abantu benshi abantu benshi ntago bifuzaga ko rihana yatwita kuko uriya mukobwa afite igikundiro kiri hejuru nabonye na Don Jazzy muri Nigeria avuga ko nababaye wajyaniwe wari buzaye mutere ngo yifuzaga kumugira umugore ari rero uzabona niba wibuka zamani ho gatoya twari dufite ibintu by'amashusho mu mageto ndavuga abasore bafite amashusho y'amageto mu y'abahanzi b'abanyamerika kazi bande urumva ibyo ngibyo biba bishatse kuba ko abantu ubemera uvuga ngo umuntu ufite urukundo rero rwo kumanika kumanika agafoto ke mu cyumba biba bisobanuye ko niyarongowe rwose ntabara hari n'abantu barongora ndabizi neza ko turongora bitashimishije abantu benshi hari n'abantu barongorwa hano mu Rwanda sinzi neza ko ntago nabavuga amazina abahanzi kazi dufite barongoweho cyangwa barongowe urumva nta wareba ukavuga uti teko ki yagiye hano yatengushye maniga kazi iyo utanarebye neza ubundi nyuma yo gukora mariage ku bantu bamwe n'abamwe hari igihe femme igabanuka ariko ntago aricyo kibitera njya mvuga ngo ni nka kwa kundi bavuga ngo henikeni itera umwaku ntago ibitera umwaku nuko umuntu wayinywe yayinywa adafite ubushobozi buhagije ashaka gusa guhindura icyiciro cy'abanywi b'inzoga zisanzwe akajya mu ba henikeni none amafaranga yashira vuba bakavuga ngo ngo uramukasiriye urumva rero ntabwo kurongora bigabanya femme ubu wenda ushobora kugabanya gukora ukagira bimwe wirengagiza bikaba bya kwafectinga music ya nimumbaza ibintu byinshi ndumva bihagije ibyo bintu ubu we nta bagiye ishyamba nta tu message hakire bakibonwa amafoto y'ubuko ati urampemukiye nse ubu naba nanzwe bingana iki ku buryo narongora nkabura izo message ntago bibaho urumva kandi umuntu uwo ari we wese burya nubwo yaba ari umuntu usanzwe iyo urongo we cyangwa urongoye hari abantu ubucitse urumva hari abantu cyangwa ntago ubacitse hari n'undi rega bafite yo target ko wenda ababa bakwifuza ni benshi hari abantu baba bakubuze ntago ubacitse ahubwo baba bakubuze urumva hano no tugira n'ama defo ugasanga ari umuntu ugukunda ntabivuge ntabivuge ugasanga ku mushyamo rwango yo umucungwa tenarenzi karo wanjye urumva ibyo ngibyo bibaho ni ibintu biri normali ariko rain or shine uzarongora cyangwa uzarongorwa nta setu setu katwe komereze mico urakoze nakoze namwe ya bwiza warutarutse ariko nangiye hanze gatamu ni kiraka cy'akazi ya basanga uri buhita ungurira akantu so mbere yo kugira ngo turasoze tukurekure nawe ukomeze akazi kuko tugusanze mu kazi hari icyo ubwira abanyarwanda hari icyo basaba bazagutore ubwo ni kuri miss ku muziki hose bihurize hamwe ewana umwanya ni uwawe urabasaba byose ntareba icyo nabwiye bwa mbere ni ukubashimira ko bakomeje kunyereka ko turi kumwe ko banshigikiye ko bakunda ibintu ndi gukora icya kabiri ni ukubabwira ko hari indirimbo kasohora amashusho ya yitwa wibeshya ndi kumwe na Mico the best kujya kuri YouTube kuyireba
kwishalinga kwicano cyane ni bwiza ni hindimbi iri ku ma platforms zose ya platforms zose ndimbo basangaho and ya ubwo nibambona muri miss nkuzanshigikira mudas muta ari bavuga gute nta kiri mwishisha mugomba kunshigikira nka and ya no kwashimira no kwabwira ko ibyiza ni ibigiye huza ya nkeka ko trye yangiye yararangiye ibyo nkeka ko byo twakoraga byari nka ndiba ku ibintu byamera and then no nuhungu ni more fire kindi ndabakunda cyane anyway nkikibuka hari concert wari warateguye mu kwa 12 bitaramo birafungwa ariko ubu byongeye birarekurwa cyo bimeze gute kizasubukurwa se cyangwa wahise ubivamo ntago kizongera kuba turacyari kubitekereza na team yange ko gishobora kuba cyangwa kikaba mu wundi buryo wenda nk'ubwo kitari kubamo ariko nta gihindutse kitaramo gishobora kuzaba abantu bazagwikaza bitegura ewan babe nyine bari simbabwiye ngo babe standby kuko kizaba ariko nta kintu gihindutse nzabamenyesha gahundira hari okay urakoze cyane murakoze namwe.